Rwanda no Burundi ziyema gatotsi mu myaka 3 ishize nibwo bwa mbere inzego zishinzwe umutekano z'u Rwanda zibujije abaturage kujya mu gihugu cy'u Burundi. Mu kiganiro cyaraye gihuje umukuru w'ingabo z'u Rwanda mu karere k'Iburasirazuba ndetse n'umujyi wa Kigali ari kumwe na guverineri w'iyo ntara, abo bayobozi basabye abaturage bo mu karere ka Bugesera bari mu mirenge ihana imbibi n'igihugu cy'u Burundi guhagarika ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma berekeza i Burundi. Jenerali Mubaraka Muganga yarageze ababwira abo baturage ko n'ibyo gushakana baba babihagaritse muri iki gihe umubano w'ibihugu byombi utifashe neza. Nta mpamvu yo kujya hariya hafi gushakana, turabyemera kuko urukundo ndirume n'umupaka, ariko batubwiye ko abahano Bugesera ariwo rugo nyine mufite muhinira hafi mukabenguka urukundo, navuga ko nta zina, nta bwoko, nta mupaka. Ariko kubera yuko bariya bavandimwe muri iyi minsi ari uko bimeze, natwe dufite aho twakura abageni, wenda abari muri icyo cyiciro cyo kujya gushaka abageni muhindukire murebe y'ibyaha. Niyo twahera mu ntara yacu, uturere turinzi harimo abageni igitero rwose. Nta mpamvu yo kujya gushakira rero y'ibyaha hariya, ariko sinaje gutandukanya imiryango birumvikana. Nashaka kuvuga gusa ikintu kirimo cy'umutekano, kubera yuko muri iyi minsi abo bantu batubereye abaturanyi babi. Namwe murabahobera cyane, birenga kumva mwarasanira igihugu cyanyu cyitwa u Rwanda, ahubwo mwajya kurasanira ba sobu na ba nyokobu. Ubwo icyo gihe rero ni uguhitamo. Niyo mpamvu ibintu byo guhoberana n'abariya abaturanyi kugeza igihe bazava ibuzimu bakagira ubuntu, mushatse mwaba mugabanyije akarenge kajya hariya nk'uko mwaba munagabanyije abo mwakiraga baza hano, kuko baza bazanywe na byinshi, bakaza kumva ko ari umukwe utazi ikimuzanye. Uyu muyobozi yanasabye abaturage kwirinda kwigabiza ishyamba rya gisirikare ririga ko mu karere ka Bugesera ku mpamvu izo arizo zose. Jenerali Mubaraka Muganga avuga ko iri shyamba rishobora kwifashishwa n'abagizi ba nabi, ariyo mpamvu ari we wese uzarifatirwamo atazihanganirwa. Umunsi twaje kubaburira ikibajyana muri iri shyamba icyo ari cyo cyose ntabwo cyemewe, yaba ari ugutashya inkwi bimwe muvuga ngo ihene yatarabutse. Ubwo mvuze ko uboneka kongera kuboneka muri iri shyamba tuzabifata nk'urugomo, ntabwo tuzamwihanganira. Kandi mbabwize ukuri nk'umuntu uyobora ingabo, nta n'uwo tuzafatira muri iri shyamba ngo tujye kumuha polisi ngo polisi ijye kuruha, tuzajya tumwumvise aguma aha ngaha. Tumaze kugira abasirikare babiri bakomerekera hano babatemye, n'ubu bari Kanombe. Icya kabiri ni uko iri shyamba biragenda bigakora ku Burundi, bariya abaturage mwagize abavandimwe kurusha no kuba Abanyarwanda. Uko rero mubikora mutashya mukora ibiki, nuko n'abariya abaturage babenge bashobora kuza bakabikoresha bakajya kumva tukumva bivuga ibigwi ko bari ku biro by'umuti wa Bugesera bahashyize idarapo. Ntabwo rero muzatuma bacamo ngo baje gutashya inkwi imwe babiri tujye dushidikana tusubira n'Umunyarwanda uriya n'uriya muntu wabenge. Oya, nuko muri turekera ubwo tukumvikana dutyo. Ku ruhande rw'abaturage begereye umupaka w'u Burundi, benshi bemeza ko batakerekeza mu gihugu cy'u Burundi, ahubwo usanga Abarundi aribo bambuka. Ntabwo nshobora kwambuka i Burundi kuko nta hantu mbega n'abantu busaba nk'aho batagira amategeko. Ndambuka ugiye i Burundi ubwo ntabwo uri Munyarwanda, ubwo uri Burundi niwe wagiye i Burundi. Ubwo ni ukuvuga ngo uba muturanye mubitanye amakimbirane akakubwira ati ntuzongerere mu rugo, kuko akurinze kujya mu rugo rwe nawe wamurinda kuza mu rwabo. Kutajya mu gihugu cy'u Burundi natwe turabibona ko ari abanzi bacu, nta mpamvu yo kujya gusanga umwanzi kandi umureba. Kujya mu gihugu cy'u Burundi ugiyeyo aherayo, kuko Abarundi batumariye inka ahangaha barasahura. Abarundi ntabwo tugenderanira nabo, ahubwo Abarundi bo nibo bazino, ariko twebwe nta munyarwanda ujya hakurya i Burundi wa. Hagiye gushira imyaka isaga itatu imigenderanire hagati y'u Rwanda n'u Burundi ijemo igitotsi. Igitotsi cyatangiranye n'umwaka w'ibihumbi 2015 ubwo ishyaka riri ku butegetsi CNDD-FDD rigenye Perezida Nkurunziza kuzarihagararira mu matora ya 2015. Hakurikiyeho imyigaragambyo yabaye hirya no hino, yaje kuvamo impunzi nyinshi z'Abarundi zahungiye mu gihugu. U Burundi bwagumye buvuga ko Leta y'u Rwanda iha inyigisho za gisirikare urubyiruko rw'Abarundi rwahungiye mu Rwanda, ariko u Rwanda rukabihakana. Ibi byatumye ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi busa nk'ubuhagarara. Leta y'u Burundi ihagaritse ibicuruzwa cyane cyane ibyiganjemo ibiribwa byavaga i Burundi bije mu Rwanda, ndetse bigabanya n'urujya n'uruza rw'abaturage. Icyemezo cyo kubuza Abanyarwanda kwinjira mu gihugu cy'u Burundi kije gikurikira.